Yes, tudatinze rero turagarutse n'agace ka kane, uburyo warya umwana. Turwubake, ndavuga urukundo cyangwa se urugo. Iyi channel ni Ibihe TV Show. Rero uburyo ugomba kugira kubikora ibyo ngibyo, uburyo ugomba kurya uwo mwana mu gihe nk'icyo ngicyo, nabikubwiye uburyo ubigenza mu gace ka gatatu, abo twari tukarangijanye, nari nkubwiye uburyo ki aho ugeze, uburyo ugiye kuharenga, ari nayo step yari ikomeye cyane twari dufite. Noneho rero mu gihe nk'icyo ngicyo, fata ka kaboko kawe kari hafi y'ururimi, hafi n'ugutwi, utangire ugende ukamanura ukazana hehe? Ku matama yiwe, ku matama y'umukobwa. Uragenda ugere ku matama, uhakore gahoro, uhatinde, ugende ubyiringira ikiganza hafi ku matama ye, ugende ukizengurutsa ku matama ye, ukizengurutsa ku matama ye, ukizengurutse uhatinde, uhamare nk'umunota, ukora ku zuru, ukora ku jisho, ahantu hose nyine gerageza kuhagira ute? Kuhatinda. Mu gihe rero utinze aho ngaho, aka kaboko niko kagiye, manura akaboko kawe gahoro gahoro, uve ku matama ugere mu ijosi. Nugera mu ijosi rero, fata rwa rurimi, akaboko kageze mu ijosi, genda umukozaho intoki zose, usa nk'uwegeranya, usa nk'uwegeranya, usa nk'uwegeranya, uzivana inyuma uzizana imbere, uzihuza n'igikumwe. Tangira rero rwa rurimi narwo urukurure, uruvane ku gutwi urumanure hehe? Ku itama. Nimba urugejeje ku itama rero, ururimi rwawe sa nk'umurigata hehe? Hano ku munwa, muha akabizu. Ubwo urumva ugeze ku itama, ugeze ku munwa, ugiye gutangira gusoma umukobwa wawe. Wabikoze mu buryo nakubwiye, ntabwo yari asanzwe abikora, ariko utangiye noneho ugeze, urinze ugera ku munwa. Tangira noneho usome umunwa wo hasi. Hari igihe rero umukobwa aba atazi gusomana, ku buryo iyo umusomye bwa mbere we nyine aba yashyize iminwa kuriya gusa, ugasoma ukigendera, cyangwa se yaba n'uwusomye ukabona ni ushaka kuguha ka kabizu ka mahonesho, agahita agenda. Mu gihe rero umusomye, fata umunwa wo hasi uwunyungote, utangire ufate umunwa wo hasi uwukurure use nk'uwunyunguta bombo, ntuwurekure, use nk'uwunyunguta bombo. Akaboko kandi ubwo kamwe kagiye kari kageze ku ijosi, tayari kamaze kugera ku ibere. Ubwo uri ku mabere, uri gukanda ibere ry'umukobwa, tayari tangira urikandakande, ariko ari nako wimura ugenda uyakoraho yose yose uko ari abiri, ugenda ukora kuri rimwe, wongera ukora ku rindi bere, yose uko ari abiri ugenda uyakoraho. Ubwo ni nako uri kugenda unyunguta wa munwa. Imura rero ufate nanone umunwa wo hejuru, wiguma ku munwa wo hasi, ahubwo imuka ufate n'umunwa wa hehe? Wo hejuru, nawe utangire kugenda uwunyunguta gahoro gahoro, utangire kugenda uwunyunguta gahoro gahoro, utangire kugenda uwunyunguta gahoro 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 gahoro. Rero numara kunyunguta wa munwa gahoro gahoro, akaboko kageze mu mabere, tuma nimba yambaye akantu, byaba ngombwa yuko ibere rye risohokamo, shaka uburyo ki iryo bere urisohora. Ushobora kuricisha hejuru, hari imyenda abakobwa bambara ibikweduka ku buryo rishobora guca hejuru, wenda nimba ari rinini, nimba ari na ritoya kandi ukomeza kurikandiramo, ariko noneho urimo uranamusoma cyane, manura wa munwa wawe noneho uwujyane ku kananwa, utangire umusome hehe? Ku kananwa, umusome ku kananwa, umusome ku kananwa, umusome ku kananwa. Numara kumusoma cyane ku kananwa, umanuke ugeze use nk'ujyana ururimi, wasohoye akarimi gatoya, ariko ugenda ukozaho, umanura akarimi ugere hehe? Ugere ku ibere, paka ugeze ku ibere. Ibere rero utangire wonke iryo bere. Tayari ubwo umukobwa watumye wageze ku ibere, nubwo kuyikozamo nabwo aba ari mu rundi rugendo, ariko tayari niba yageze ku ibere n'ibintu mu kanya urashiduka ubigezeho. Ikindi rero ukora icyo gihe, ka kaboko kafashe ku ijipo za ntoki yari yanze, fata rwa rutoki rwa mbere wari washyize mu kirere. Abo nasobanuriye mu gice cya gatatu mwabyumvise, uhita urukoza imbere neza. Ubwo uri kugera hehe? Ku kibero. Tangira za ntoki noneho uzizengurutse uzizamura, uzizengurutse uzizamura, uzizamura, uzizamura ugere ku kibero. Tayari nimba wageze ku kibero, noneho ugenda ukimasa, ugifata wongera ukirekura, ugifata wongera ukirekura. Tayari rero nimba wageze hano ku kibero, wirinda kugira gute? Wirinda guhita ugenda ngo ukore ku bintu by'umukobwa cyangwa se ku ikariso y'umukobwa. Ahubwo kino gihe urakora iki kugira ngo uhite umufatirana atava muri mood yagezemo? Kuko iyo ugiye gukora ku ikariso, abakobwa ni abantu bagira ubwoba cyane, ahita atangira kubyanga, kuko buriya ikintu aba atinya gukorana imibonano mpuzabitsina nawe, cyane yuko hari igihe aba atarigeze abikoraho na rimwe. Ibi ngibi bikamutera ubwoba bwinshi cyane, cyangwa se akaba afite ubwoba bwinshi bw'uko ashobora gutwita. Iki gihe rero tangira noneho uhite umwegera, ariko use nk'umwegera mu buryo bwo kwicara wiberamishije, mu buryo bwo kwicara weho uberamye nyine, waberamishije ariko usa nk'uwamwegereje lisani. Shakisha rero mu gihe waberamye, shakisha uburyo umukobwa umurebesha hejuru kugira ngo akantu ngiye kukubwira uze kubasha kugira ute? Uze kubasha kugakora. Tangira use nk'utuma areba hejuru kugira ngo akantu ngiye kukubwira uze kugakora, kandi kari bwagufashe ninkakubwira, kari bwaze kugufasha rwose mu bintu nshaka ko uza gukora. Mbo nareba hejuru rero, mucunge ku jisho, ka kaboko kari kari mu mabere use nk'ugenda ugakuramo gahoro gahoro, gahoro gahoro, gahoro gahoro, gahoro gahoro, mpaka ugeze ute? Ukavanyemo. Mu gihe rero umaze kuvanamo ka kaboko, uburyo ngiye kukubwira urahita ukoresha ni uburyo bworoheje cyane. Iyo umaze kukavanamo, ni ukuvuga ngo uhita ushaka uburyo ki ukora ku mboro yawe cyangwa se ku gitsina cyawe. Urabyumva, tayari yamaze gufata umurego, ubu ngubu washyuwe bikomeye cyane. Uhita rero uyivanamo ariko atari kukureba, uba wamujijisha, akaboko kamwe kari kumujijisha, ndetse n'umunwa wawe, byose biba bigomba kuba biri kugira gute? Biri gukora. Icyo gihe rero uhita uyivanamo. Ikintu ngiye kukubwira ahangaha, utangira gushimisha ka kaboko kasigaye kagenda gasa nk'akazamura ijipo ho gakeya cyangwa se ikanzu, gasa nk'akayizamuraho gakeya, maze hamwe hatoya uzamuye hafi y'intege gatoya, ugahita ukozaho imboro yawe cyangwa se igitsina cyawe cyafashe umurego, ugatangira kumukozaho kano gatima ko hejuru k'umutwe wayo. Reka tuze gusubira mu gace ka gatanu mugire.